muri iyi minsi dufite agakiza kari mu busirimu bukabije, dufite agakiza kari mu busongareri. Ntabwo abantu bagishaka kuvuga ibyaha bakoze. Icyo kintu kirakomeye kukivuga muri iyi minsi. Nta mwigisha ugishaka, nta mushumba ugishaka, birabagoye kubivuga. Uzi impamvu bigoye se? Uzi impamvu bigoye? Muri ino minsi turashaka abantu buzuye urusengero cyangwa sare, ariko bigoye kuzabageza mu ijuru. Niyo mpamvu ubusambanyi bukugarukana, kwikirisha bikagaruka, marari y'uburyo bwose, ubujura bukagaruka, mbese bigenda bihindura isura gusa, ariko bigaruka ari ibyaha kandi ari bibi. Nuko wabaho ntiwagize umunsi. Indimi z'umwuka ntituzitoza, ntituzirepeta, ntituzigana, oya turazihabwa. Nyamara niko mu by'Imana mu byo mu ijuru. Ariko nkomeza kumva iby'Imana yampaye turi buganire uyu munsi biracyakomeza kugenda bimera nk'ibibanza, biragenda bigaruka muri ngiye nkumva ni ibibanziriza ibyo twize, nibyo bibanza. Ijambo ryitwa kwihana murarizi? Kwihana, to repent, kwihana mu gifaransa ni repentir. Kwihana ni iki? Soma ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Matayo igice cya 3 umurongo wa 1 n'uwa 2. Turasimbuka dufata igice cya 4 umurongo wa 17, tugire mu byakozwe n'umwa igice cya 2:38. Ndababwira iyo mero kugenda ikurikirana. Matayo 3 umurongo wa 1 n'uwa 2. Icyo gihe Yohana umubatiza araza yigishiriza mu butayu bw'Iyudaya ati, mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Mu gice cya 4 ubwo ni hakurya y'iyo page twari turiho, umurongo wa 12 n'ubwo nshaka ari wa 17. Rero kuri 12 Yesu yumvise ko babohesheje Yohana, aragenda Galilaya, yimuka i Nazareti atura i Kaperinawumu, umudugudu uri ku nyanja mu rugabano rwa Zebuloni na Nafutali. Ngo ibyavuzwe n'umuhanuzi Yesaya bisohoye ngo, mu gihugu cya Zebuloni na Nafutali hafi y'inyanja hakurya ya Yorodani ni Galilaya y'abapagani, abantu bari bicaye mu mwijima babonye umucyo mwinshi, kandi abari bicaye mu gihugu cy'urupfu no mu gicucu cyarwo bamurikirwa n'umucyo. Yesu ahera ubwo atangira kwigisha avuga ati, mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 2 umurongo wa 37 n'uwa 38. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 2 37 na 38. Abo bantu bumvise ibyo bibacumita mu mitima, nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati, bagabo bene data, mbese tugire dute? Petero arabasubiza ati, ni mwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo, ngo mubone ko babarirwa ibyaha byanyu, kandi namwe muzahabwa iyi mpano y'umwuka wera. Amen. Igice cya 3 umurongo wa 19 tuye tugarukiye aho ngaho gusoma. Ubwo ni nyuma yaho ngaho igice cya 3 umurongo wa 19, nuko mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe, ngo iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza ituruka ku mwami Imana. Amen. Haleluya. Iri jambo kwihana
nitumara gusoma mwihangane gusoma mwe mubyihoreye noneho twumve nitujya gusoma nanone ndababwira tujyane. Iri jambo kwihana rifitanye isano n'andi magambo atatu iryitwa guhanura n'iryitwa guhanwa n'iryitwa ibihano. Guhanura, guhana cyangwa guhanwa n'ibihano, ayo n'amagambo yose agendana naryo. Wenda dufasha abakoresha izindi ndimi kugira nabo tubafashe nkuko nababwiye. Guhanura by'ubwabyo to repent cyangwa se repentir mu Gifaransa. Noneho guhana byo bifite amagambo agera kuri atatu cyangwa ane yose abisobanura, byo bita exhorter, punir, exorciser nandi. Aya magambo yose avuga guhana. Guhana gushobora kubaho mbere y'uko ukora icyaha cyangwa ukora amakosa cyangwa nyuma yo kuyakora. Ariko guhana kwa mbere y'uko umuntu akora ibyaha akenshi babyita guhanura cyangwa se gutanga impanuro. Bimwe nababwiye bya exhorter, guhugura cyangwa se punir. Iyo bibaye exhortation, impuguro, biba ari imbere. Iyo bibaye punir bikaba ryari nyuma. Ibi bintu byose Imana yagiye ibikorera abantu. Nk'icyo guhanura cyo mu Gifaransa kita prédire. Guhanura Imana yajya gutuma abahanuzi ngo babikore mbere, ari uko yamaze kumenya ibibi byabo ikohereza umuhanuzi ngo ababurire, abamenyeshe ko ibintu byabo Imana yabimenye kandi ko irimo kubifataho ibyemezo bikarishye. Amen. Ni ibyo bita prédire cyangwa se conjurer. Ibintu byose byo kugenda abahanuzi bahanura. Mwaribonye hari muri Yeremiya 23 na 25. Iyo mirongo sinzi ko turi umwanya wo kwisoma. Yeremiya yaravuze, ni Imana yavugaga muri we ngo nagiye nzinduka kenshi. Nabibonye abasaza bagiye kuhasoma, reka mbareke bahasome. Yeremiya 25 kuko biragenda neza nta kibazo turi bugire iki gihe. Ni mugiye murebe Yeremiya 25 mwumva ko havuga. Mwumva ukuntu havuga. Yeremiya ibice 25 duhere ku murongo wa mbere. Ijambo nshaka ririmo hepfo hariya. Mu mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwene Yosiya umwami w'Ubuyuda, hari no mu mwaka wa mbere wa Nebukadinezari umwami w'i Babuloni, ijambo ryaje kuri Yeremiya ryerekeye ku bantu b'i Buyuda, iry'umuhanuzi Yeremiya yabwiye ubwoko bw'Ubuyuda bwose n'abatuye Yerusalemu bose ati: uhereye ku mwaka wa 13 wa Yosiya mwene Amoni umwami w'Ubuyuda ukageza none, maze imyaka 23 ijambo ry'Uwiteka rinzaho nkavugana namwe, nkazinduka kare nkababwira ariko ntimwumva. Uwiteka yabatumyeho abagaragu be bose b'abahanuzi, akazinduka kare akabatuma ariko ntimwumviye habe no gutega amatwi ngo mwumve. Ati nimuhindukire ubu, umuntu wese ave mu nzira ye mbi no mu bibi by'imirimo yanyu, mwe mu gihugu Uwiteka yabahanye na basogokuruza uhereye kera ukageza iteka ryose. Kandi ntimukurikire izindi mana ngo muzikorere kandi muzisenge, mwe kunyendereza ngo ndakarire imirimo y'amaboko yanyu. Kandi sinzabagirira nabi,
ariko ntimwanyumviye, ahubwo mwandakazaga ku mirimo yanyu y'amaboko yanyu ibateza amakuba, ni ku Uwiteka avuga. Tugarukira aho ngaho. Ibi bintu byo guhanura by'impanuro by'inama z'Uwiteka Imana yabitangaga kugira ngo abantu nibumva imiburo yayo, nibumva impanuro zayo bihana. Nibihana baye bikuyeho guhanwa, bikureho igihano. Yesu adufashe cyane. Uriya murongo wa 3 havuze ngo uhereye ku mwaka wa 13 wa Yosiya mwene Amoni, kandi Imana ivuga hari mu mwaka wa 4 wa Yehoyakimu umuhungu wa Yosiya. Bivuga ko urafata imyaka 13 ya Yosiya wongere hine ya Yehoyakimu ibe 17. Cyo gihe Imana yahereye ngubwo ivugana n'Abisiraheli. Biragenda bimara imyaka 20 n'itatu. Ari mu mwaka wa 4 wa Yosiya, ariko mu mwaka wa mbere wene Nebukadinezari umwami wa Babuloni, Imana ivuga. Ngo nagiye nzinuka kare cyane nizinduye. Umva nawe kwizindura. Nkizindura nkatuma abahanuzi banye ngo babambwirire. Ariko mwanze kumva. Burona afashe icyemezo byarangiye, murajyanwaho iminyago i Babuloni, kandi hagira unyitwaraho ngo anyinginge, muragenda tu nabihinduye. Mbese nta kintu magarika, byarangiye nabyanzuye. Hari abagabo bazi gusenga Imana, bazi kuyinginga, bavuze bati buriya n'uburakari, ariko tuyinginze nk'utwayihendehenze mu bindi bihe yakoroha, ndabizi iroroha. Bikoza ahantu ngo bayinginge, irabwita umva muceceke kunyinginga, sinkira Imana yo kwingingwa. Uzanyinginga azanyinginge mwarageze i Babuloni, nibwo ndongera kuvugana namwe ijambo. Imyaka 70 baragiye bayimarayo kubera icyo kintu. Abini newe murabizi ko nabo bahawe message nk'iyo yo kwihana. Baraburirwa, bakira impanuro, biyiriza ubusaba rihana, Imana ikuraho ibyago byose yendaga kubateza. Tubisanga muri Yoni igice cya 3 umurongo wa 1 kujya kwa 5. Noneho dusomye nonaha ni Yohana wabivuze, Yohana witwa integuza. Iyi titre cyangwa izina ry'integuza turisanga muri Maraki igice cya 3, kuko yari kuza agategurira Yesu. Niyo mpamvu yitwa integuza. Araza hagarara mu butayu bw'Yudaya, avuga yerekeye ibihugu by'Abagadareni no kuri Yorodani no hakurya yayo, abahagendwa murimo murahumva. Avuga ngo ni mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Nshuti zanjye, itorero ry'Imana, abakozi b'Imana, bigisha abaririmbyi banyamasengesho, ndaje mbabwire ko aya magambo Yohana yavugaga nta bantu bamwicaye imbere nk'uko muri aha. Nta nabo yabonaga baragiye ku misozi. Ntabwo yari afite mikoro nk'iyi ngiyi indangururamajwi. Yavugaga ameze nk'utaza ababwira, ariko mu buryo bw'umwuka yumvaga bafite imbere ye. Ngo aravuga ngo ni mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Yararangururaga mu buryo bushoboka, ijwi ryose akarizamura, atazi ko hari abantu barimo kumwumva. Ariko nimusoma hepfo yaho gatoya, gusa mubabure ntimwajyayo, mwasanga avuga ngo mu kanya gato agiye kubonabona abantu baraje. Haleluya! Iyo ibi bintu mbirebye mbona imbaraga z'ubutumwa bwiza, mbona imbaraga z'ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Habona abantu baraje, biravuga ngo uwo mwanya bikubita imbere ye bavuga ibyaha bakoze. Muri iyi minsi dufite agakiza kari mu busirimu bukabije.
dufite agakiza kari mu busongareri. Ntabwo abantu bagishaka kuvuga ibyaha bakoze, nyamara niko agakiza bakakira, niko abantu bakizwa. Mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma mu gice cya 10 ku murongo wa 9 n'uwa 10 havuga ngo iki? Umva ukuntu havuga. Haravuga ngo kuko umutima ari w'umuntu yizeza, uwo mwanya akabarwaho munyakire gukiranuka, hanyuma yakwatuza akanwa agakizwa. Ndashaka gusubira muri iri jambo. Kuko umutima ari w'umuntu yizeza, yamara kwizeza umutima akabarwaho gukiranuka uwo mwanya, ariko nyuma abasabwa kwatuza akanwa kugira ngo agire ate akizwe. Hepfo ku mirongo yindi ya 14 na 15 Pawulo akabisobanura ngo ariko uko kwizera guheshwa no kumva, kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Hepfo akavuga ngo ariko se bamwambaza bati bataramwizera se, bamwizera bati se bataramwumva, bamwumva bati se ntawe ubabwirije. Urwo ni urugero rw'ivugabutumwa. Baraza bavuga ibyaha bakoze, uwo munsi babatiriza mu ruzi rwa Yorodani. Imana ishimwe, haleluya. Ko niko kwihana. Kwihana nabyise cyangwa nabifashe nk'ikiraro, urutindo, iteme. Koresha amagambo atatu ngo buri muntu yumve nibura iryo amenyereye kumva. Ikiraro, urutindo, iteme. Iryo teme, urwo rutindo, icyo kiraro kiramvana inyuma hariya mu byaha, yego, kiramvana hirya hariya mu byaha. Ari Yobu, ari Dawidi, bombi bemeza ko mu byaha harimo ba mama batubyariye. Nawe ikiremo mu byaha nimwo twavukiye, mu byaha nimwo ba mama batubyariye. Cyo kintu Yobu yarakivuze, arakivuga aragisobanura, arangize noneho aratangira kuvuga n'ama emotion menshi. Ati ku buryo Mana ubu nsigaye nibaza umuntu ikintu gituma umukunda, ikintu gituma umugenderera, ikintu gituma umuha agaciro. Ariko Mana umuntu ni iki kucyumwitaho ukamurutisha ibindi byaremwe, kucyumugenderera? Haleluya. Hepfo aravuga ngo ahubwo wenze kumugira nk'Imana haburaho gato. Ariko mu by'ukuri ni mu byaha twavukiye. Aho rero niho tuva tukahavanwa nuko twumvise impanuro, tukahavanwa nuko twumvise inama, tukahavanwa nuko twumvise inyigisho, tukahavanwa nuko twumvise ijambo. Haleluya. Twaryumva tukaryizera, tukiryizera mwijuru akatubara gukiranuka, ariko twakwatuza akanwa tugakizwa. Torero ry'Imana, ndagira mbamenyeshe ko gukira urubanza rw'icyaha no gukira imbaraga z'icyaha ni ibintu bibiri bidakorerwa umunsi umwe. Être justifié, gutsindishirizwa, gukira urubanza, gukurwaho urubanza rw'icyaha, ntubyitiranye no gukira imbaraga z'icyaha. Amen.
gukira urubanza rw'icyaha c'est une fois pour toutes. Ni rimwe. Ndamukunda Yesu cyane. Iyo kubabare agatangaza imbabazi. Proclamation du pardon. Iyo Yesu atangaje imbabazi kuwakiranirwaga, kuwari accusé. Urumva warabanje uba accusé, uraregwa. Umaze kuragwa ushyirwa mu nkiko. Yego? Sinzi ko bikimeze uko wenda nabyize kera, ariko habaga ibyo bita OPJ na IPJ. OPJ bikaba Office de Police Judiciaire. IPJ bikaba Institut de Police. Nibyo mwumva byitwa ubugenza cyaha n'ubushinja cyaha. Izo nzego zombi zikaba zarakugenjeje ziranagushinja maze ndore. Birangiye umva kuri kiko bigenza ngo mu mwiherero warwo ruvuye mu mwiherero ruragukatira. Ubaye icyo bita mu Gifaransa accusé. Non, sorry, condamné. Umaze kuba condamné soit à mort, ukatirwa gupfa, cyangwa se ni bya burundu, cyangwa ni 25 simbizi. Oh my God. Uwo mwanya hagoboka umwunganizi w'umunyamadabi ya sakora bagandora. Umunyamategeko w'ikirenga w'umwunganizi witwa Yesu. Azutamutumye utamugendereye, utamusabye na service. Ndamukunda ariko Yesu araza hatabayeho négociation y'ibyo uzamuha, nta avance, muticaye ngo mwige urubanza. Kristo ararufata rwishyiraho. Ndamushimiye. Aravuga turunguru ndarurangiza. Imana ishimwe. Kristo Yesu arenza abandi bose. Yarantangaje. Yemeye kwishyiraho ibyaha byanjye n'ibyawe. Yishyiraho igihano wari guhanwa. Umva se ngurana kandi amahazabu yose wari waciwe. Aravuga ati I'm ready to pay. Ngwimbaze. Buretse wumvise ibintu byitwa birebye ntuza byo kujya kuriha abaturage wangirije. Ati iyo myenda yose nayo muyimbareho. Magaremo y'urukiko muyambaze. Uyu mugabo natahe kandi abaye umwere. None ibyo nibyo mwikoreye mwenyine sinangi bari babwiye, ariko mbasabye amashyi. Mbasabye amashyi ya Kristo Yesu. Biriya bintu Yesu yakoze ku musaraba kugira ngo abiheshe agaciro. Muzasume muri Yuda igice cya mbere, ntagira chapitre, abandika mwandike. Muzasanga ku murongo wa 3 havuga ngo bakundwa. Ubwo nagiraga umwete wo kubandikira iby'agakiza dusangiye, niyumvisemo ko mpaswe kubahugura ngo mushishikarire kurwanira ibyo kwizera abera bahawe rimwe bakazageza iteka ryose. C'est une fois pour toutes. Nibyo mwene tutababwiraga ati ariko ibintu mubibika he? Ibintu mubibika mute? Mubikipinga mute? Mubikonserva mute? Mubirindisha iki? Mubibika hehe? Kuki mubitakaza ahantu hose? Ni muntu ki mwahura ukabitakaza? Yabibabajije. Nehe wajya ukabita? Mwama dufasha cyane. Umuntu akabarwaho gukiranuka, ariko akatuza akanwa ke kugira ngo akizwe. Nuhe mumaro wo kwatura ubundi? Nuhe mumaro wo kuvuga ingeso wagenderagamo? Nuhe mumaro? Mumaro wabyo wa mbere Bibiliya bita kumena amabanga ya Satani igihe mwamaranye.
niyo mpamvu byinshi bikugaruka nta mabanga ye wamenye kandi uhishira umurozi akakumara ku rubyaro. Guma hamwe rero. Niyo mpamvu ubusambanyi bukugarukana, kwikinisha bikagaruka, marari uburyo bwose, ubujura bukagaruka, mbese bigenda bihindura isura gusa, ariko bigaruka ari ibyaha kandi ari bibi. Nuko wabaho ntiwagize umunsi wo kwihana uvuge kucisa Satani, wera ibyo wakoranaga nawe, tugira umwanya wo kwivuga. Bene data, ni mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Icyo kintu kirakomeye kukivuga muri iyi minsi. Nta mwigisha ugishaka, nta mushumba ugishaka, birabagoye kubivuga. Uzi impamvu bigoye se? Uzi impamvu bigoye? Muri no minsi turashaka abantu buzuye urusengero cyangwa sare, ariko bigoye kuzabageza mu ijuru. Nyamara mu rwandiko rwa Petero rwa mbere 5 havuga ngo iki? Haravuga ngo abashumba baragiye neza umukumbi bazawumumurikira hatabuzemo n'umwe. Uwo munsi azabahemba ikamba ryitwa iry'ubwiza. Nibyo byagenewe abashumba baragiye umukumbi bazawugeza n'amahoro. Pawulo abwira Timoteyo mu gice cya 4 yamubwiye ngo iki? Ndagutongera mu maso y'Imana Data no mu ya Kristo Yesu, uzaciraho iteka abazima n'abapfuye. Bwiriza ubutumwa mu gihe kigukwiriye n'ikitagukwiriye. Uhane, uhugure, ucyahe, uteshe, ufite kwihangana kose no kwigisha. Kuko mu minsi igiye kuza abantu ntibazaba bashaka izo nyigisho, bazaba bishakira ibibaryoheye, binezeza amatwi yabo gusa, ariko bitarimo kwihana. Nyamara ubutumwa bwiza kuva bwaza bwitwa ubutumwa bwiza, umutima wabwo n'umuzi wabwo no kwihana. Yohana arabwiriza, barihana, arababatiza, birangiye baramufashe, are mabuso baramujyanye, hajya yaragarutse. Jambo ry'Imana aramubwira ngo Yesu yumvise ko mucuti we integuza ye bayifunze, araza. Haleluya. Abyumvise araza. Yesu Yohana yaremuvuzeho, ukumva aramuvugaho ukuntu bamwe muri no minsi bagenzi banjye batamuvuga nka we. Aragira ati ndimureba ko mbabatirishije amazi ngo mwihane. Bati inyuma yanjye hari yundusha ubushobozi bitanangwiriye. Mu butumwa ko ari bune havugwa amagambo abiri amwe ariko atandukanye mu mvugo. Hamwe akoresha muri vuga ngo bitangwiriye gupfundura udushumi mu nyakire tw'inkweto ze, ahandi ntibinkwiriye kumutwaza inkweto. Ubwo icyo mudashubije mpitamo ko mutari mukizi, mugiye kizira umunyeri cy'ubuhanga quand même. Ntibinkwiriye gupfundura udushumi tw'inkweto, ahandi ngo ntibinkwiriye kumutwaza inkweto. Kuko mubizi inkweto zisobanura ubutumwa bwiza. Yohana kuba yaravuga ngo ntibinkwiriye kudupfundura, ni nko kuvuga ngo sinkwiriye kuzimukuramo ngo bari ngewe ubuvuga. Mu by'ukuri
simbimerita, simberanye nabyo ntibinangwiriye kuzipfundura ngo azime, kuzitwara. Icyo byavugaga urundi inyuma niwe uzaba batirisha umwuka wera n'iki n'umuriro. Uwo niwe uzaba batirisha umwuka wera n'umuriro. Imana yo mu ijuru, Imana yambabari igafasha abantu ubuntu nkanjye, bemerera abantu umwuka wera, bakanababwira n'umunsi bazawuhabwa ko ari kuwa gatatu w'igitaha. Imana yambabari ikabagenderera, ikabihanisha kwisumbukuruza, bakagarukira kuri aka karimo Yesu yaduhaye nabyo kubw'ubuntu, icyo kubatiza mu mwuka wera n'icyo kuvuga mu ndimi bakakimusigira, bakakimurekera, akakikorera. Njyewe icyo nakora ni ukubasengera, icyo umushumba runaka yakora ni ukubasengera, akoze njye ubutanga. Kiranabujijwe kubahamagara ngo nimuhaguruke mwitoze kuzivuga. Indimi z'umwuka ntituzitoza, ntituzirepeta, ntituzigana, oya turazihabwa. Tuzihabwa zivuye mu ijuru, lors de la baptême du Saint-Esprit. Iyo turimo kubatizwa mu kanwa nibwo duhabwa izo ndimi. Ibi yakozwe mu 2, 4 kujya kuri 5 batangira kuvuga mu zindi ndimi nk'uko umwuka bahaye kuzivuga. Icyampa abantu bakavuga, bose bavuga Yesu, bakavuga ko inyuma yabo hariyo ubarusha ubushobozi. Mfite n'icyo ndimo kuvuga. Yesu yiyiziye, umugabo wantangaje, umugabo watubabariye ibyaha, tumaze kumuha amashyi, ariko tugirana nawe ikibazo gikomeye cyitwa kutagemura. Ntabwo agemura kuri gereza rwose, ntabwo agemura, ariko se aragemura atwara y'icyuwe. Ntagira isorori, ntagira ipanu, ntagira umupfundikizo, ntagira icyungo, ntagira isafuriya, ntagira ishyushya, ntabirika, nta teremusi, ntagemura. Rero yamenye ko Yohana afunze, siko birivuze. Umuntu wahitira kuri gereza ngo avuge n'abamufunze, tikada, ahubwo ahitiye kuri tere, agiye kwirebera iby'umurimo we. Yohana arabimenya, mutumaho. Iyo ni nkuru ntatindaho, mwese murayizi. Yamutumyeho amagambo akomeye, ariko burya gukomera ko ari amagambo ni umutima wa gishumba nababwiraga. Mbabarira umbwire ko ari wowe uwo navuze, mbabarira umenyeshe ko wowe navuze ari wowe waje. Hataba haje ikirura, hataba haje impyisi ibihehe, kaburi yaje mu mukumbi. Ni wowe cyangwa dutegereze undi. Biriya bintu, buriya butumwa, iriya message ya Yohana ni message nziza ya gishumba yo kuvuga ngo mpumuriza menye ko numvise ko ku cyumweru bateranye ninde wari uhari, ko numvise ko kuwa gatatu biriwemo mu mashengesho y'igicaniro ninde waje. Haleluya. Zo ni impungenge umushumba agira. N'uyu nguyu aho yicaye ngo twaza tuvugana hariya, abazifite kuko azi ko hano hashobora guhagarara umuntu akababwira ikintu kuzakibarutsa bikamutwara igihe cyangwa ntimunakire. Ariko Imana ishimwe ko murimo kwakira ibintu by'ubuzima. Haleluya. Nuko Yesu agiye kumusubiza, hari akantu nshaka kugira ngo abantu bari hano barimo gutangira mu murimo w'Imana, gukoresha impano z'Imana, niba bahari bakamwigireho. Yesu ntiyakundaga akantu kitwa mu Gifaransa le moi, inarijye.
yarakangaga. Uzasanga ahantu hose hamusaba kwivuga ko ari we, yavugaga umwana w'umuntu, le fils de l'homme, umwana w'umuntu. Amen. Naratangaye ko Yohana mutumye hatyo atababwiye ngo nimugende mumubwire ko ari iki gutyo, ko ari je waje, ahubwo nimugende mumubwire ibyo mwumvise n'ibyo mwabonye. Mumubwire ko impumyi zirimo guhumuka, mubwire ko abarwayi bakira, mubwire ko ibirema birimo kugenda, mumubwire ko abanyabibembe barimo gukira, mubwire ko ubutumwa bwiza burimo kuvugwa, abanyabyaha barimo barihana. Nimugende mumubwire ibyo. Haleluya. Niba umubwira arahita amenya uwaje uwo ari we, arahita amenya ubikora uwo ari we, arahita amenya umushyitsi wabasuye, arahita amenya umwigisha mwagize, arahita amenya uwaje. Oh, haleluya. Asozaho ijambo rivuga ngo kandi mwongereho ngo hahirwa umuntu ibyanjye bitazagusha. Ko karakomeye cyane. Nawe akavuga ati mumumbwirira komere, ibintu arimo ntibimugushe. Amen. Uburoko arimo ntibumurye ngo bumunyunyuze, ngo bumumare mu imbaraga, mumubwira komere. Amen. Buriya hari igihe mvuga niko se Yesu ko yarazi ko abura iminsi mike ngo apfe. Ndavuga Yohana ariko ari iminsi mike ngo bamwice. Namuciye igihanga, arabizi. Ariko Yesu aranabizi ko nawe azakurikiraho. Rero nta kuntu umuntu wenda gupfa mu cyumweru gitaha yahumuriza upfuye umunsi. Vugagira ati guma hamwe dupfesha kandi dupfe kigabo nyine. Gupfa nyine ubu gupfa nabindi, ahubwo dupfe kigabo. Niyo mpamvu aratigeze amubwira ngo komera, uhumura nzakureba mu cyumweru gitaha nzagusura. Kada shwi shwi. Arambuka yimuka i Nazareti, niko ijambo ryavuze, ajya gutura hitwa i Kaperinaumu. Aha se ntabwo nturajya muri Israeli bahari? Ntabo. Reka ndibira. Oya ati gusubira shoboka. Aha namubonye wagiye hariya. Nazareti warahabonye? Kaperinaumu wagiyeyo? Ya. Kaperinaumu ni umusozi uri hejuru y'inyanja y'i Galilaya, ari nayo Betaniya. Buri inyanja y'i Galilaya na Betaniya ni amazina yombi y'ikiyaga kimwe. Ninko wavuga inyanja yo mu burasirazuba cyangwa ukavuga ngo ni Muhazi. Buryo uvuze inyanja zimwe, niba ari inyanja niba ari ikiyaga. Uvuze iburasirazuba nicyo kiyaga gihari. Yego na za Nasho zirahari, n'ihema narwanya Kizinga n'ibindi, ariko nyine uvuze Muhazi ukavuga n'ikiyaga cyo mu burasirazuba cyangwa Kigahini, babihuye. Arazenguruka avuye Nazareti, araza akoresha ubwato ajya Kaperinaumu ngo ibyahanuwe n'umuhanuzi bisohore. Ndashaka kubabwira ikintu ahangaha. Mutekereze kugira ngo ibintu byari bihanuwe mu myaka 700 mbere y'uko aza, 700 ans, mu myaka 700 Yesu abisohoze mu kubishyira mu bikorwa. Yesu abisohoze mu kubigenderamo. Niyo mpamvu umunsi umwe yavuze ngo umwana w'umuntu aragenda uko byamwanditsweho, ngo ariko ahubwo wundi mwana w'umuntu ugira ute umugambanira. Aragiye ni Kaperinaumu ngo agereyo, aho hantu muri Galilaya, iriya ntara ya Galilaya nimwe muri province mu ntara zigize Israel. Iriya ntara rero hari ahantu kiriya gice niho bashyiraga ibicibwa byose, les rejetés, ibicibwa, les retranchés, ibicibwa byose niho babirundaga. Yego ibivume niho byabaga. Nshatse kubisobanura byantwara umwanya munini. Abantu bari bariyo
amaklase yabo aho babaga baraturutse, inzego zabo. Ni byinshi kuko byatuma nsobanura umugaragu, nkasobanura imbata, nkasobanura byose. Abo bose bari bariyo ngo bari mu gikombe cy'urupfu no mu gicucu cyarwo, nta byiringiro byo kongera kuvuga Imana, ntibari banemerewe ku izina ry'Uwiteka, maze babona Yesu arahahingutse. Imana ishimwe, haleluya. Niyo mpamvu yitwa Igare y'Abapagani. Ahageze nawe intero iba yayindi, ni mwihane kubwami bwo mu ijuru buri hafi. Kandi barihanye kandi barakizwa, bibutse ko abo yavanyeyo bagarukanye nawe baje i Yerusalemu aje gupfa, ari gutanga igitambo, bagarukanye. Amen. Nabaho gusa. Abo hakuno baramuherekeje bamugeza ku nyanja, barambukana mu bwato. Niyo mpamvu nimusoma Matayo igice cya 10 umurongo 5 muzasanga yaratumye bangahe? 12. Sibyo? Muri cyo twigiye yatumye bangahe? 12. Ariko nimujya hirya muri Luka igice cya 13 nibwire yego ho muzasanga yaratumye 70. Wakotse kuki Matayo muri Matayo yatumye abantu 12 hari agatuma 70? Nuvuga ngo umurimo wa Yesu yagiye kuzamuka umaze kwaguka ku buryo yaragize abigishwa uvanze n'intuma bose 70 Afrika Perinaum pardon, ariko ajya kuzamuka bari babaye 120. Tubisanga mu byakozwe mu gice cya 2. Ibaze gukora imyaka 3 n'amezi 6 ukabugiza abantu bangahe? Iryibiri imyaka 3 n'amezi 6. Mana yanjye, umuntu w'ubu yarukinga rero ntakarukodesha bakashyiramo alimentation, yabona ibintu bitagenda. Uyu murimo wa Yesu ni umurimo usaba ngo nubwo nabona umwe ariko akaza aje. Mbona bangahe? Umwe ariko akaza aje, kandi akaza ari wenyine ahiye kweli, ahiye. Niko Yesu yakoraga. Imana ishimwe. Ari ikintu cyantangaje cya Yesu ntabwo kari ku muteguro mfite hano kuvuga uyu munsi. Ngiye ukababwira Pastor, ibaze umuntu uvuye hano i Nazareti muri uyu mwaka, no kadushyire muri past muri 2001, sibyo? Akagenda mwaramukenetse, mwaramuhinduye nk'itapi, mwaramuhimbye ibizina ngo ni Kene Yosefu, bumubaje nyina ninde? Ni Mariya. Nta na robine bagira, nyina avoma mu gishanga. Nuko bamuvugaga gusa. Nyuma y'imyaka 3 n'amezi 6 agahenguka mu murwi Yerusalemu ari ku ndogobe, ku ifarashi. Hajya ku ndogobe n'ifarashi ni bimwe? Ari ku ndogobe agenda nk'umwami, kandi ifarashi imutwaye bakayisasira iki? Imyenda mu nzira. Abatabonye imyenda basasa imikindo bavuga ngo Hoziyana hahirwa mu izina ry'Uwiteka. Ndashaka mufata cyubahiro bubashye Yesu agaruka Afrika Perinaum i Galilaya, mu kigeranye n'agasuzuguro yahasize muri 2001. Ndenda kukwihanganisha ku gisuzuguro wawe ufite uyu munsi wa none, ku kintu kigusuzuguje. Hari igihe kitamara niyo ngiyo ya Yesu ugashituka kikubyariye icyubahiro cyinshi ahubwo, kandi cyavukamo. Nkubwirwa ko cyavukamo kuko umubabaro wawe n'uwawe bwite n'umunezero wawe uzaba uwawe bwite.
amen. Mu gice cya gatatu no cya kabiri mu byakozwe n'intumwa, Yesu amaze kuzamuka agiye, itorero ryasigaranwe na Petero, niwe asigaye ari umushumba. Wone dufite ibintu twamuvugaho. Wakwibaza ukuntu umuntu wihakanye Yesu kuwa gatanu ni mugoroba, kuwa kangahe? Kuwa gatanu ni mugoroba, urambwira gute ukuntu kuwa mbere w'icyumweru gikurikiyeho nyuma y'iminsi 4 Yesu atangaza ko amusigiye itorero, ko rubanda mugira kanwa n'amagambo? None ibyo mwabivuga ngo iki rero? Ibyo mwabivuga ngo iki? Abakunda kuvuga kandi mutwe babaho bavuga n'ubukwe nuko bwagenze n'ikanzu mbi n'amasambusa ngo niwe yabukoze na akanwa. Uzi comments abantu buri mujye mwinda comment. Ibintu ndashyiraho comment ngo bigira icyo bitanga ntibikakwanduze. Ibintu by'ubugora ngingo jya ubishyira mu bintu bikiri mu nyigo ku buryo ibitekerezo byawe bigira icyo bimarira inama. Ariko kunkomantaho kandi nta kintu bimukimariye, ndeka nipfirwa nagapfuye ntacyo. Ubukwe bwabaye yego bwarimo amasambusa na burete ntacyo, ariko bwabaye ni mundeke rero. Munyihorere imyaka itaha nshobora kuzashingira umukobwa tubaga ikimasa kivuye mu zanjye. Ntashobora dushobora no kuzafeta anniversaire, kuko hari abantu bafite anniversaire muzabigenzure. Hari abantu bakora anniversaire y'ubukwe bwabo ya mariage yabo, bagakoramo ibyo batakoze muri mariage kuko iyo minsi yari mibi. Yo mpamvu muzabona umugabo mukodesheje ikanzu akambara akanambara n'agatimba ku buryo namutwikurura, bagakata na keke kuko icyo gihe nta yari ihari. Reka bayahuke n'icyuma bayibagira bayikate, nibayikate barayibonye. Ubu iki ni igihe cyo kuyikata, kire gihe ntabwo cyari icyayi. Ngiye babwire remwe na data mumenye kuba mu gihe uko kimeze, uko kibamereye kandi mu kibemwe abakristo. Igihe kizagusigare. Amen. Muri gihe kibi kizagusiga wowe usigare, hanyuma icyiza kigusanga. Bana shimwe cyane. Hallelujah. Petero arariyoboye rega, arariyoboye. Ngaho se nibamucyurire. Uzukwari ibintu bwo gutangira no kuvuga. Ubwo se watangiye kuvuga ngo nyakuba mushumba ngo bishop ngo ubu niwe kweri ni ku gatanu wari wananiwe no kwinjira muri sale. Bishop ubu niwe kweri n'ukuntu umukobwa w'umuja yagutitije. Hoya iryo zindi rimo gutangiza ubwaryo, ntiwagombye kurikiza ayo manyembwa yawe, ayo mateshwa, kuko izina ubwaryo rirakomeye ku buryo udakwiye kurikiza andi magambo asuzuguza. Kandi watangije ryubaha, erega yubashywe mwubaho uko nguko nyine, mwubahe yamwubashye nawe mwubahe. Arariyoboye Petero no kuri kose, arariyoboye. Maze yari afite imbaraga icyo gihe wo kabyara. Abwiriza abantu ashyiramo n'inyuro. Yemwe bana barangaha, yemwe bana b'abakobwa n'abahungu, inyuro muzi cyari cyo? Inyuro. Inyuro sha. Arabacyura bagacwa. Arabacyura ati wa wundi mwishi mukamubamba. Igitangaje no kuntu mwatuye nabera bagiriye neza, yabakirije abantu abahumurire mu mwaje muzihetse dara. Igihugu cyo kwa runaka cyarindagiraga n'imirishi yaratembye hanga ntayimumuye. Ikigabo cyari gihetamye kimaze imyaka 8 ntiyajyagurukije. Murangire mu mwitura. Hajemo kanu k'inyuro nyine. Hashyiramo kanu k'inyuro akabona barahotswe, abandi barunamye, abandi bahonze mu maso, babuze aho bareba. Hagiye kumva yumva bose bavugiye icyarimwe. Ngo none se ubwo ngo tugire dute? Umva nawe ra, umva nawe ariko none se abagabo bene data nawe nyakubaha mwigisha ubwo tubigire dute?
Petero ati nimwihane. Kuki ibintu byose solution, kuki umuti wabyo urimo kuba kwihana? Kuki buri kintu cyose kirimo gusozwa, kirimo kumarwa, kirimo kurangizwa no kwihana? Uko niko nawe amateka yawe, inda wateye, izuzi n'izutazi, yego zigarese, izo wakuyemo, ubukingirizo wakoresheje, byose byagombye kumarwa no kwihana. Hari agasozi kamwe nagiye kuvugaho ubutumwa. Ako gasozi bajya bakagiriraho iminsi mikuru, ndayita iminsi mikuru sema nanjye, amasengesho cyangwa umwiherero. Njyaye ariko gatandatu, umwiherero waravuyeyo mu cyumweru cyari gishize. Nsanga nyuma yo kuhagirira umwiherero, sinkavuze ako gasozi, sinkavuze. Leta yashyizeho kuhakorera umuganda. Uko icyo gikorwa cy'umwiherero kirangiye, bashyiraho umuganda rusange wo gusukura muri iryo shyamba. Umva amakuru bambwiye neza mpihagarariye, sibyo narose. Intebe 5 za prudence. Hari ibitewe mu cyaro, ibitewe mu giturage batwara mu inyanya. Murabyibuka? Izo ntebe 5 zuzuye prudence batoraguye muri iyo shyamba. Amacupa y'amazi afite isoko, amavide yaragurishwa n'imari, ariko izo mburagasane ni za genike zikora rimwe. Niyo mpamvu ari byo bishingwe byabonetse muri iyo shyamba. Ishyamba rikorerwamo iki? Risengerwamo. Icyo kirahita kibereka ikibazo Imana ifite mu bigendanye n'agakiza. Petero ati nimwihane. Haleluya. Nimumara kwihana mubatijwe, iyi mpano mureba twahawe namwe ni yanyu, muzayihabwa n'abana banyu n'abari kure bose, n'abandi bazahamagarwa n'Imana yacu nabo bazayihabwa. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Mu gice cya gatatu nyuma hariya, shaka kwihuta, harya aho yabwiraga abantu baje kureba uwakijijwe. Igihe akiza, ikirema cyabaga ku irembo ritorageza hariya ku muryango, ari kumwe na Yohana. Abantu baza kureba, baje kureba baratangara. Mwakaze mutse, abantu bafashe Petero bakabimurenganyiriza, bakabimuhora na Yohana, akagirirwa afungwa. Mwagira ngo barabaki? Bari abanyedini babonye aho Yesu akiza umurwayi bwa mbere. Kandi abantu babonye itangaza Petero yakoze, babonye wari ikirema ku muryango yinjiye mu rusengero, binjirana nawe muri urwo rusengero, atariho basengera, atari abakristo baho. Ubwo rero bene bo barasakuza, barahaguruka, barasizura bati abakristo bacu Petero yagize ate? Arabamaza batwara. Mu by'ukuri ikirego cyagiye mu rusengero, nanjye mu rusengero, mu rukiko, ikirego cyagiye mu rukiko nuko cyavugaga Petero tumazeho abakristo, Petero tumazeho abayoboke, Petero tumazeho. Ariko umugabo twaga Mariyeri yavuze ijambo nkunda cyane. Gamariyeri wari umunyamategeko mukuru, camanza mukuru, akaba ari umwigisha w'amategeko, yari akuri rukiko, ateranya urukiko. Haleluya. Umva ikiganiro baganiriye, yarababwiye tumva mw'abanyamategeko mwe namwe abanyarukiko, mu minsi yashize muzi ko hadutse uwitwa Yuda, turamukubita turamwica. Abayoboke be mwongeye kumva bavuga bati woye ntabwo twongeye kumva. Nese nyuma ko hadutse uwitwa Teuda nawe akaduka agahangaho, abantu bakamukurikira,
tumufashe tumukubise tumwishe mwongeye kumva bamuvuga bati reka da aha ejo bundi haduka Yesu rero nayo turamufasha tumujye ko twagenje abandi ndebera abahungu be na n'ubu banze guceceka banze kubireka ibintu bya Yesu banze kubireka none mwa abanyarukiko mwe bagira inama nk'umunyamategeko ibintu ducecekesha ntibiceceke twabiryamisha ntibiryame twabyica ntibipfe ndabasaba kubyitondera se ni muhimana amashyira bari mushaka ko atarayange ndabasabye nk'umuntu ufite naribonye ibi bintu ni mubyitondere ibi bintu niba ari iby'abantu bizimaraho bishire nk'uko ibyabo ngabo byashize ariko niba ari iby'Imana byo ntiduteze kubirwanya ngo tubimareho amen urukiko rugemeza gutyo tipo okay ngabone mugendere mu bafungure mubazane hariya buri muntu inshye ebyiri n'umugeri w'inyuma hanyuma mubabwire ko nta konseri nta giterane kizongera kubaho baragiye barekuye bari bangahe dore ni Petero ne hano rushyi rw'inyuma rw'imbere mugeri we nitwongere kumva hano mwakoze igiterane hanze cyangwa mu rusengero mugire mwicaye muceceke uwo mwanya Petero ahita ababwira ati ahubwo turagifite mu kanya saa 8 mujye munyumvira namwe mujye munyumvira ijambo ry'Imana arambwira ngo uwo munsi haleluya ngo baragiye barapfukama basenga Imana ngo bayisaba gushira amanga kandi barambwira ngo tubabarire kuri wa mwuka watubatije ejo bundi mu cyumweru cyashize uduye kongera kuzura undi mwinshi kugira ngo tuvuge dushize amanga haleluya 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 myaka 45 nkore y'Imana mutiga kutuba twarakoze gusa nka gutya byo kugenda gutya tugenda tumwikawa n'amazi yaniri mwateguye hariya nayabonaga narumye iminwa nsigaye nyishishuza umunwa nyishuza amenyo none umuntu arinjira ngaya amazi uwo mwanya akayaga dore ngakariya karahuha none ubana kerekeza ku byuma ni mwibereho mu byukuri ikibazo kiriho uyu mwanya nuko iyo umuntu akijijwe yihannye ibyaha nibwo abavutse ubwa kabiri abaye umwana w'Imana kandi uwo munsi nibwo Imana imwandika mu gitabo cyayo kwihana kurasaba iki kuko muzi ko mbere yo guhana mbere yuko nguhana avant de punir uguhana arabanza akakurakarira nta muntu uguhana seka nubwo yaba umubyeyi wawe yemwe bana nubwo yaba umuyobozi wawe nta muntu uhana seka araza akagira ikintu cy'umubabaro akabyita umubabaro uwo mubabaro ukabyara ikintu cy'uburakari ababarwe n'ingeso zawe n'ibintu arimo kukumvaho noneho ibindi byo ngo wanabikoza nakureba akabirinda kumureba isura igahinda kureba niba ari umunyafu niba ari urushyi niba ari iki simbizi hako nta muntu hanaseka ubwo burakari uguhana agomba kugira aho gahinda uguhana agira jambo ry'Imana mu rwandiko Paulo n'Abakorinto cya 7 yego ndavuga ngo ugomba kubyigirira wowe ubwawe agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kuticuzwa umuntu kugira ngo yihane agomba kubanza kwirakarira akitera agahinda
do ukumva wowe ubwawe wifitiye iki agahinda. Aha rero niho ba bantu babiri Kado yabigishije, ni Pastor Kado yabigishije, Kado yavuze ba bantu babiri niho babonera burya. Bundi muri wowe buri gihe iyo exercise witoza kubaha Imana nibwo ubona kuri mwo babiri. Amen. Uyu ufite agahinda ninde, uwagafitiye ninde? Amen. Mfite agahinda k'ingeso zanjye, mbarwa n'imiterere yanjye, bintu bimvugwaho, ndababaye vraiment ku myaka iyi n'iyi, nkuye mbine 3 ku myaka iyi n'iyi, ndahangara amacupa newe. Oh my God, agahinda ntawe ugututse, ntawe ugukubise, ntawe ukubwiye nabi, ni wowe ubwawe gusubiramo kugira iki agahinda. Ubwo rero uba urimo ukagira ugatewe na wa muntu biso wa mbere, kuko ibyo ari we ubikora, ni ubikora, kandi bizazanira ingaruka uwuhe uwa kabiri wavuye mu ijuru. Kugenda rero ukagatera kwihana, none bya bintu byose uguhana yakagukoreye ukabyikorera, niho muzajya kubona mukabona umuntu atsinzwe n'urubanza, umuntu ararize, umuntu aripfunye, umuntu arihanaguye, umuntu abuze amahoro. Nta kindi nuko yamaze guterwa agahinda n'ingeso ze. Imana iguhe ako gahinda. Dusoma mu Bakorinto ba 2, Abakorinto ba 2:7 umurongo wa 10 na 11. Imana iguha ako gahinda ukagire k'ibyawe. Yandikira Abaheburayo, umwanditsi w'Abaheburayo yarababwiye mu gice cya 12 umurongo wa 7 kugera ku wa 11, ababwira umwana n'ikibyarwa. Yaravuze ngo umwana wese mu rugo ahanwa nande na se, ngo ariko yari ikibyarwa ntacyo amukoraho. Igihe kimwe nari mvuye mu ivugabutumwa, nyura ahantu ku kintu cy'ikiziba cy'ikizenga cy'amazi, abana barimo biyuhagiriramo bidumbaguza cyane, bateye imigeri kwa kundi bakubita umuvumba nk'imbata yishimiye amazi. Amazi asateze yababo we. Noneho abanjye babiri, icyo gihe nari ngize abana bari 4, bari 5. Noneho babiri bo muri bo bakuru bari barimo, baba bambonye. Oh my God, batangiye kwibaza ahantu bampisha harabayobera, ariko nanjye mba nababonye. Mwumva ikintu gitangaje, ukuntu umuntu amenye we rero. Mwari muzi ko ari wo mumaro kuba ubudasa. Buriya umumaro w'ubudasa ni uwo nguwo. Ubudasa niko kamaro k'ubudasa. Buriya abagore bose basa ntago wamenya uwawe, abana bose basa ntiwamenya uwawe, abagabo bose basa ntiwamenya umugabo wawe. Nawe ufata biye zimwe abantu bakina, uzihira iki hariya, rero tubaye nka biye rero. Ariko urukara rwanjye rutuma abana banjye bamenya papa wabo. Iyo nzobe yawe ituma bakumenya nawe. Iyo ndeshyo, icyo gihagararo, iyo taye, ubwo buto, ubwo bugufi, ubwo mubyibuho, mbese ubudasa bwacu butuma tumenyekana. Utwana twanjye nubwo turi mu biziba twose twajandamye twabaye isayo, ariko twanjye twazamuye umutwe gutya, twanjye mbana tumenye. Ducuburutse gutya muri ibyo biziba, mbana nakabonye. Nshikuza ishami ry'agatuza ahantu, ishami ry'intuza ahantu gutya, ndishusha gutya, ngatwara gutya inyuma, n'ukuboko gufasha ibitabo gutya. Ngeze aho hantu bwidumbaguzaga mu iryo bizibane, mvavuga mu mazina, zamuka sha, ngwino nawe hano. Sibu imwe. Nazamuse nawe imwe, sibu. Mbamenyeshe ko utwo tunyafu twabuze twatunyobora hano ikabutura zabo zari ziri.
babuze ikabutura zabo zari ziri kandi ari umunyafunwe gusa. Ndashaka kubabwira ikintu, abanjye bahise bazamuka bajya mu rugo barakaraba, ku buryo nageze mu rugo nsanga bamaze koga batangiye no kubasiga amavuta. Ariko abatari abanjye bahagaze mu mazi baseka bakubiswe, barabashingika barabahema, barabwirana ngo ngo kayunaka papa wakayagatsibuye. Ya nuko nguko bivuze iki kuri mwebwe rero? Twatunyafu twose tw'Imana igutsibura, jambo ry'Imana riravuga ngo idutsibura abo yemera ko ari abana bayo. Wakugucyaha, wa mutima ugucira urubanza nubwo wacira hasi gusa, nubwo wakaraga urutoki gutya imbere y'umukozi cyangwa y'amadamu wawe, umutima ugucira urubanza. Icyo ni ikimenyetso kuri umwana. Gwiki urahobera umuntu wamukora no kwibera utabigambiriye mu ijuru, ati we urikozeho, wamupimaga umuriro, uwo mwanya uti Yesu mbabarira. Utwo tuntu twose nutugaragaza kuri umwana w'Imana, kuko hari abandi bayakoraho muri seanse, muri seanse, muri seanse. Ntacyo bibabwira, ayo mu mujyi n'ayo mu cyaro yose ntacyo bibabwiye. Banywa izikonje n'izihiye, wowe niwibeshye ugasomaho umutima uzakurya. Ako ndavuga niba uri umwana, naho niba utari umwana byo rwose uzayitungwana kandi uterane. Mpe niba utari umwana urayitungwana uterane, ubyina igisirimba kandi watungwanya inzoga. Cye mu rugo w'ibrose ushyiraho bya bimuhekenya nka 7 byose bikacanga ibivugu, ushyire mu ishinya no mu nyenye byose hose, ngura ko bya gushira mu kanwa, ubundi uzuramye. Twagira dutse iyi nzi imeze nk'ibitaro, abarwayi bose bagomba kuzamo. Iyi nzi imeze nk'ibitaro, kila mugonjwa yemerewe kugera hano. Kuri nkuza ikintu cyo vuga ngo nsengera hanaha uzakivane muri presentation zawe, aho usengera n'abandi barahasengera, ahubwo uvuga ngo nitwa runaka ndi umwana w'Imana. Okantu kitoze we, ukitoze. Imana ifite abantu ikagira n'abana, nkuko mu rugo iwanjye hakuriye abantu benshi, nareza abantu benshi, nareza abaki abantu benshi, akabana banjye ndabazi. Icyo gutangaza kandi ubanza nubwo nawe amaze gusaza ntakirebesha amaso aya ngaya, abana banjye mbaza amajwi, ariko abantu baciye iwanjye bose simbaza amajwi. Niho Yohana yanditse, Yesu avuga ngo intama zanjye ndazizi, zina amajwi yazo, nazo zimenya iryanjye. Haleluya! Kandi yarantangaje Yesu aravuga ngo ntizishobora kwitiranya ijwi rye n'iry'abandi. Muri iyi minsi amarwa abaye menshi, ariko menya ijwi ry'umwungeri wawe. Not be confused, ntabwo ukwiriye gucangwa n'amajwi menshi. Menya iry'umwungeri, ku buryo mu majwi menshi umenya iry'uwaguhamagaye. Data wa twese azi abana, azi n'abantu. Nagize abantu mu rugo iwanjye, mu nzu bwanjye hamaze gusohoka abageni 9 n'abakwe. Abana nashyingiye, narabasabishije, ndabakusha, ndabashyingira, ndabatwikura, ndabatekesha. Ubu ikintu kingoye ni ukubahemba bose babyaye, ntabwo binyoroheye. Kandi si ukubyara ye baba we, barashibuka nk'imbwija. Ariko barekeye bushibuke data wa twese wera, barekeye bashibuke mama. Kuko nabashingiye hafi ya bose
buri muntu yasigaye ari we wenyine iwabo cyangwa afite karumunake, aburumva batabyaye ikindi bakora ari iki? Rero ndashaka kubwira ko nubwo abo bantu bose nareze nafashije nukuri pe banyuzwe n'ibyo nabakoreye barishimye bamfata nk'umubyeyi wabo, ariko mwibwira se ko hari ikibazo cy'umurage baza kubaza? Baza se kubaza umunani? Hoya bambe nta kibazo cy'umunani. N'ikibanza? Hoya mu by'uburage nta kintu bareklama. Naba mpari naba ntagihari. Abantu batambutse iwanjye mu by'uburage ntacyo babaza. Ariyo mpamvu Paulo yandikira Abagalatiya yababwiye ngo twe turabana, kandi ngo turabana turi n'abaragwa tubiheshejwe na Kristo Yesu. Nshuti zanjye, nimugerageze mube abana kandi muzabe n'abaragwa. Mwiba abantu muri uru rugo rurimo abantu benshi, ariko muri uru rugo rwa data ni mube aba, kugira ngo mubeho nta kindi bibasaba. Ihane. Tugeze ku musozo. Oh, haleluya. Umwana hari ibintu adatinyuka, hari ibintu atinya. Umwana ahereye ku burere yarezwe, ikinyabupfura yakuranye n'igiture cy'ababyeyi be, hari ibintu atagira ate adatinyuka, ariyo twakwita discipline y'agakiza. Iyo umuntu yihannye agakizwa akavuga ubwa kabiri akaba umwana w'Imana, hari ibintu adashobora gutinyuka, aba adashobora guhangara. Ari ugasanga wajya kubona nacyo kintu kibananiza benshi muri mwebwe, nukujya kubona ibintu wanze gukora, ibintu utahangara gukora, ibintu utajya utinyuka gukora. Hari undi wabikoze kandi usenga, Mana yanjye, aririmba no mu ijwi rya mbere. Oh my God, ndabizi ko ibi bintu bibavuna. Mwihangane nkoresha muri vuga ngo yemwe bana, kandi ngo ndabwira mwese n'abakuru, ndabizi ko ariyo mpamvu ibintu bibavuna. Muvunwa no kubona hari ibintu mutatinyuka, mutahangara gukora, ariko bikorwa n'abandi bitwa abana. Icyo muracyumvise? Uzahugura umuntu uri mu mucyaha mubwira uti hindura umwifato, hindura imyifatire, wumva arakubwira ati njye nta mutima uncira urubanza. Pe ubwo nta mutima gusa ugucira urubanza, ati ni ukuri nta uncira urubanza, ni ukuri kose. Yesu mwami, buri uko akubwiye niko kuri, nta rubanza bimucira. Uzi impamvu nta rubanza bimucira? Ni umuntu, ntabwo ari umwana. Naho abana bo byararubaciriye. Abana ntibabihangara, abana ntibabishobora, byarubaciriye. Yesu abafashe rero, Yesu abafashe mu w'abana. Muri Timoteyo wa kabiri igice cya 2:19 harimo ijambo rivuga ngo urufatiro rukomeye ruracyahagaze kandi rwanditswe ngo Uwiteka azabe. Hepfo akavuga ngo nukorera umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka nave bidatunganye. Uwiteka rero azabe, nubwo icyo kivange kimeze gutyo, ariko Uwiteka azabe. Imana dufashe cyane. Abe arabazi. Banditse hehe? Mu gitabo cy'ubugingo. Ibyahishwe 20:11 kujya ku 15. Ba bantu yabyaye, Imana yabyaye, ibabyariye muri Kristo Yesu, bakavuga ubwa kabiri, buryo ujya munsi banditswe mu gitabo cy'ubugingo. Yohana yerekwa abona ibitabo birabumbuwe, na cya kintu nacyo kirabumburwa,
maze barahamagara. Bahamagaye abona abantu batabonetse ko bacyanditswemo bajugunywe mu nyanja yaka umuriro n'amazuku, ariyo rupfu rwa kabiri. Mutekereze bene data, kuzagera kuri uriya munsi wo kubumbura igitabo, nimwumve ikintu kibabaje, kuzagera ku munsi ibitabo bizabumburwa akaba ari bw'umenya ko utari umwana, akaba ari bw'umenya ko utari wanditse. Ndashaka ko mwumva icyo kibazo uburemere gifite. Ubundi buri bintu byose, ibizamini ku mashuri ku bakiga, ku bize, ibintu byose kuba bigira umwanya wo gusubirwamo, c'est une chance, ni amahirwe ari mu guhabwa abantu bose. Ku bintu byose bisubirwamo, ibizamini bisubirwamo, na diplome y'urasa uragenda ugasubiramo, iyo memoire yawe itagenze neza uragenda ukandika indi, numva byemerwa hari. Ariko tuzagira ikibazo gikomeye ku muntu uzasanga yaramaze igihe ari umuntu atari umwana, nibahamagara asange ntiyari yanditse, bizaba ikibazo gikomeye. Hatakiri andi mahirwe yo gutangira bundi bushya no kwiyandikisha, kizaba ikibazo gikomeye cyane. Niwo muburugu uzabaho ukomeye. Ni mu bigereranyiro n'amagambo Yesu yavuze avuga ngo benshi bazaza aho ndi imbere yanjye bavuga bati, twabwirije mu izina ryawe, twakije abarwayi mu izina ryawe, twasengaga mu izina ryawe, twakoze n'ibi mu izina ryawe. Ngo babwire ngo nimugende mwumve imbere mwankoze bimwe sinigeze. Iri jambo ryitwa sinigeze kubamenya riranyobera ariko niko ubushakashatsi. Sinigeze je n'ai aucun, donc sinigeze mbamenya, aucune fois, ntabwo nabamenye. Gute se kandi twarahoranaga, twarateranaga, ni gute utamenyeze? Ubona niba urivuga uti nari nkwibagiwe unciye mu jisho. Yesu rero ntabwo yibagirwa. Uwo yamumenye rimwe byararangiye. Haleluya. Ntabwo yibagirwa rero. Mugerageze muba Bakristo n'abagenzi Yesu azi, muba abana mu rugo rwa data Yesu azi, banditse mu gitabo, ahazahamagara hose ukazumva izina ryawe. Nzi ko iyo ndirimbo muririmba kenshi, nibyo mbifurije. Imana ibampera umugisha mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. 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 Nibyo mbifurije. Muba abana mu rugo umwe kuba abantu. Hari umuntu unyura iwawe akagukora imirimo myiza, usibye nabo bana dufitanye amasano, babaye imfubyi tukabarera bagakura tukabashyingira. Ariko n'umuntu unyuze iwawe nta sano munafitanye, akakugura ibintu byiza, akakuraragira inka neza, akakutekera neza mu rugo, ukabona ari umwana mwiza. Hari igihe umuvana kuri uwo murimo ukamuha promotion, ntabwo byabayeho se? Ukamushyira mu ishuri ryo kwiga imodoka, ukabona avanyemo kategori A na B na C na D byose, niba hajya D na yibaho na E. Umwana w'umukobwa ukamuvana mu rugo mu byombo umusarani yozaga kuri mashine idoda, akaba umutayeri. Uyu munsi none akaba afite isoko ryambika abantu benshi, ameze neza kuri ya mashine wamwigishije. Hari abantu mwagiriye umumaro, ariko umumaro wabagiriye wose ntubahindura abantu. Nyamara y'amagambo muyatahane ko akomeye. Umumaro wagiriye abantu batambutse iwawe ntubahindura abantu. Umushumba wandagiriye inka yazifashe neza, muhemba kumukwera umugeni, aramurongora umugabo w'umugore umwe na se w'abana babiri, ndakimuhemba gusa. Ariko ntibimugira umwana. Reka da. Kana mpamagara dadi.
mpamagara muzehe wanjye ibintu aranyubaha, ariko iki kintu kirakomeye ku buryo niyo ugiye kumwadopta d'une façon légale ubijyanye muri leta barabikurikirana uko umwadopta bakakwereka amategeko ya adoption uko igomba kugenda, yego byarangira ugasanga banakurikiranye kuzamufata nk'umwana kuko barabizi kuzagera mu rugo bikanga kumufata nk'umuki ko mutabivuze mbese. Aye na nubu hari abagore byananiye kandi bagira impuhwe kubi, bagira impuhwe cyane, ariko byarabananiye gufata abantu bari mu rugo nk'abana babo. Icyo ni ibintu bitoroshye, ni ibintu bitoroshye tuzange, ni ibintu bitoroshye kugira ngo ugurire abawe, ugurire n'utari wawe. Ndetse abafite imitima mibi cyane ashobora kumuha ibikonje bano bakarya ibishyushye, ashobora kubaho umugati usize abe bare bakarya wa undi wabaye expired. Hari ababikora. Iki kintu cyo kutaba umwana umuntu akaba umuntu ni kinini, mukitondere, kirakomeye. Icyamukaba umwana n'ubu umuntu muri uru rugo. Bakobwa, basore, nkumi, urubyiruko, mwese ababyeyi bagabo, icyama muri uru rugo rwa data ntube umuntu ukaba umwana. Natinda kugaruka aha, nabanguka vuba, nirira mu basizemo, niryo mbasigiye. Icyamba muri uru rugo rwa data ntubemo uri umuntu ukahaba uri iki, uri umwana, ku buryo papa wacu kabari muri nete akureba atya gusa ukamenya ko icyo avuze. Imana yigeze igishimira Efurayimu, iravuga ngo ikintu nkundira Efurayimu ngo nuko niyo murebye nabi gusa mugaye. Yeremiya 31:18 kugera kuri 20, niyo murebye nabi gusa. Bundi iyo so mwabanye umuzi neza, si ngombwa ngo avuge ahogore, si ngombwa inkoni n'amabere mu gituza kukuvunira mwisho gucyo ukaba wumvise kandi ntacyo avuze, ukamenya ko batinze kujya guhaha cyangwa batinze guteka. Yagira icyo gusa ukamenya ko abantu batinze kujya ku ishuri. Menyana na so niba uri umwana rero, menya amarenga y'umenye igitsure cye. Haleluya! Se hazabiduhembera, tuzaragwa ku munsi w'uburage, nibwo tuzaba fier yabo turi uyu munsi wa none. Turavanze ariko hari umunsi bizasobanuka. Dusenge Imana. Twuname gatoya twese imbere y'Imana. Twuname gato twese imbere y'Imana. Muntu naho yaba umwe uri bumanishe ikiganza akafata aya magambo aransinze, ndashaka kuba umwana mu rugo, sinshaka kumenya kuba umuntu. Kandi menye ko maze igihe kirekire ndi umuntu, ariko kuva uyu munsi ndashaka kuba umwana. Uwo muntu nubwo yaba umwe ndamusengera, narambura ikiganza ndebe ko ahari. Namubonye umwe ngo uriya nahaguruke, haguruka ngwino, haguruka. Ninde wundi? Ngwino nawe.